kaindi kashishobora kumujyaho kubera yuko Imana izabaye. Ikindi cyongeye pastor nakubwira umugeni wa Kristo aracyari mwisi. Yego. Bivuga ngo rero umugeni wa Kristo kuko akiri mwisi ibyo bintu byose ntago Yesu yaje gucunga umwana w'umuntu atakaza igihe. Turacyaharabo yacunguye tuzabaza kujye mu ijuru atwishyire tuve mwisi noneho ati Kristo none uko ikora ku mugaragaro niyikoze gato ikora mwibanga nabo turabo gukorerwa mu nanti Kristo. Urakoze cyane. Ushuti bakunzi mutwitegeye cyangwa se mutwitegereza kuri kamera mwese muri kwisi yose aho muri hose muri Afrika East Africa abari muri Europe muri America muri leta zitandukanye Ohio Phoenix Washington DC abari muri Texas turabasuhuje abari muri Arizona turabasuhuje abari muri California turabasuhuje intara zitandukanye mwese abari muri Idaho namwe muri iyo ntara turabasuhuje mwese mwese ari inshuti za Apostle Mukabadege Lilian ariko cyane cyane ngira ngo ufite muri Canada oya mahande ndabafite ku isi yose urabafite so abari ku isi yose mwese turasuhuje mu kiganiro turi kumwe na Apostle Lilian umushumba mukuru w'amatoro y'umusozi w'ibyiringiro mu Rwanda no hanze yarwo hanyuma hakurikiyeho Revelation Mungu Alphonse umushumba w'itorero Power of Holy Spirit nawe n'amatoro of Power n'amatoro amatoro ya Power of Holy Spirit mu Rwanda hakurikiyeho umuvuga butumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana mu itorero ry'Abadivantiste munsi wa 7 ngira ishuti Bernard iburyo bwanje hari umukozi w'Imana wa muhanuzi mwigeze kubona wasengesha isi yose watumwe na marayika ko isi yose dusenga Josiane muramubona turi kumwe na Bishop Mutaganda Ebabure Bishop itorero ryitwa nguki yo bet Pentecost ufite nka pastor bangahe mu Rwanda 11 11 mu ba pastor 11 nihe wabafite itorero ryabarifunguye Bishop babu itorero ryange riracyafunze ndacyashaka ubushobozi kugira ngo rizafunguke ni inyubako itubatse neza cyangwa ni inyubako itubatse neza aya ni yange niyubakiye ariko ntabikoze neza ni yawe wiyubakiye ni yawe cyangwa ni itorero ariko ntabikoze neza nuvuga ngo urusengero n'urugo nuvuga ngo ni inyubako y'urusengero ni inyubako y'urusengero okay munyemere rero tusabe apostoli rana dushyira imbere y'Imana Mana data twese mu jima nikomeye imbere yawe imbaraga nyinshi kandi Imana umutabazi ibyiringiro byacu mu izina rya Yesu turagushimira kurinda kwawe gukomeye mu izina rya Yesu cyubahiro mu izina rya Yesu Kristo tugigera ahantu kuri iki kiganiro reka nyiringa Imana ubwami bwa bari twebwe izina rya Yesu bari bashobora abadayimoni buraho mu izina rya Yesu Kristo bami bwa bari satani aratsindwa mu izina rya Yesu Kristo ubwami bwa Imana data wa twese Imana mwuka wera ndinu bane natwe mu izina rya Yesu kandi muri mu wese urwaye ufite ikibazo unaniwe uremerewe iki kiganiro haleluya haleluya Agora muri iki kiganiro mafuta yatembe kuri buri wese muri ibihe bya buri wese bagushimiye neza kuko umutabazi urakoze yewe n'ubugwaneza muri byose Imana yacu mu izina rya Yesu amen murakoze cyane bakunzi bo musaraba mutwitegeye cyangwa se mutwitegeza kuri kamera ndagira ngo mbaze Apostle Lilian mukanya numvaga aganira n'umuntu amubwira ko avuye kwikingiza urukingo rwa kabiri rwa COVID-19 Apostle Yesu ashimwe Yesu ahabwe icyubahiro mushumba mukanya nakubonaga uri kumwe n'umudamu mugenzi wawe muganira muvugana yuko uvuga ko uvuye kwikingiza urukingo rwa kabiri rwa COVID-19 yego hari abantu benshi bagiye bahanura ibinyoma niba ari ibinyoma niba nabyita ibinyoma niba ari ibiki bavuga bati urukingo rwa COVID rurica uzarwikingiza wese bakari umutera azahita apfa Apostle waba wikingije kangahe urukingo namaze gufata n'urwa kabiri rwa COVID-19 yego rwa COVID-19 Apostle wagutekengira urwa mbere waba warigeze uhura n'ibibazo wararwaye cyangwa uhuye n'ingaruka ahubwo nta nubwo nabyibutse kuko navuye kwikingiza ari mu gitondo mpitafata urugendo sinzi ibintu nagiyemo ari ibintu nagiyemo by'umurimo w'Imana yego ntabwo narabyibutse ko nikingije sinabyibutse gusa numva bavuga gutyo ariko
kandi bikavuga n'abatarabwikingiza n'ukubeshya rero nta kibazo cy'urukingo eh n'uburwa kabiri nafashe urana ko ndi mu kiganiro nafashe mu gitondo sayine za mu gitondo ndi mu kiganiro nta kibazo mfite nta mutwe na bicurane nta gripe n'amagambo y'abantu rero n'ukuri n'ukubeshya dusaba abantu bo bashishikarizwe kwikingiza kugira ngo birinde covid 19 Defrandi Alphonse nawe ni kubivuga nka Apostle Liliane nawe wemeranwe ko ari amagambo y'abantu kubyuki ibyo Apostle avuga nta kintu ndi buhindureho yego ahubwo ndaza nshimangira yuko aho buri muntu wese yagakwiye kwikingiza uru rukingo yego kubera yuko kuva na kera habaye indwara z'ibyorezo mukiga iseru barazidukingiye tujye dufite n'inkovano ku mibiri yacu zizo nkingo kandi ntacyo zadutwaye no kuvuga ngo rero abantu bafite imyumvire iri hasi bigendanye nuko abantu bizera iyo myumvire rero ni imyumvire isubiza abantu inyuma no mu bitekerezo ahubwo birakwiriye yuko abantu babasha kumenya neza ibihe n'iminsi tugezemo kuko Bibiliya ivuga ngo hazabaho amagambo y'ibihuha byinshi ngo bizakwira hirya no hino ndahamya nashidikanya yuko umuntu wizera Imana nubwo yaba ari Antikristo Bibiliya ivuga ngo urufatiro rw'Uwiteka ruracyariho ngo kandi rwanditse ikimenyetso kivuga ngo Uwiteka azabe Haleluya. Niyo byaba ari Antikristo mujyaho kashi apostle mujya hano bateye kashi yambi nta yindi kashi ishobora kujya umuntu ushobora gutera kashi kuri urupapuro rwatewe indi kashi uwo nguwo mu by'ukuri aba afite icyo bita imyumvire idasobanutse kuko ntazi icyo bita kashi icyo isobanuye yandi magambo ushatse kutubwira yuko Imana yamaze kuduteraho kashe yayo kakashe y'ikimenyetso yatuza okay icyo nshaka kukubwira umuntu wizeye Yesu no kuvuga ngo aba yamaze gushyirwaho kashe yo guhinda umwana w'Imana no kuvuga ngo ibindi byazi ibyo ari byo byose yego nta yindi kashe ishobora kumujyaho kubera yuko Imana izabaye ikindi cyongeye pastor nakubwira umugeni wa Kristo aracyari mu isi yego bivuga ngo rero umugeni wa Kristo kuko akiri mu isi ibyo bintu byose ntabwo Yesu yaje gucungura umwana w'umuntu atakaza igihe turacyahara abo yacunguye tuzabaza kujye mu ijuru atwishyire tuve mu isi noneho ati Kristo ubone uko ikora ku mugaragaro niyikoze gato ikora mu ibanga ntabwo kaza turaba gukorerwamo na Kristo urakoze cyane urakoze cyane Apostle na Pastor Fossi Bernard umuvuga butumwa muri Adventist Church nawe urabivugaho iki kubijyanye n'urukingo abantu benshi baragira bati urukingo ni ikimenyetso cy'inyamaswa abandi bati ntabwo twakemera ko abana bacu bajya kwiga bambaye udupfu abandi bati ntitwakambara udupfukamunwa ibyo twarabibonye ku tuvideo dutandukanye niba ari abadivantiste niba ari abahoze ari abadivantiste bahanduka ubuhanda bavuga bati twebwe n'abana bacu ntibashobora kujya ku ishuri bambaye udupfukamunwa ngo bicare n'abantu bambaye udupfukamunwa ntibishoboka Bernard wowe urabivugaho iki naje cyo mvugaho murakoze nanjye mu buhamya nta bwitanga kuko n'umudabane yamaze gukingirwa yego nkurikije uko ijambo ry'Imana rivuga Bibiliya ivuga ngo abantu bazagushwa igihumura n'ubwoba no kwibwira ibyenda ko yego ntabwo rero ubwo abantu bafite bw'ibyenda kuba ariyo kimenyetso cy'inyamaswa ibi ngibi ntabwo kibaye ikimenyetso cy'inyamaswa ntabwo ari ukucyaza kimeze iyo bita ikimenyetso ni kashi kandi ikimenyetso ntikigaragarira hano inyuma kiba mu muntu imbere yego none ntabwo abantu bavuga ngo bazareka gukingirwa cyangwa gukora iki n'iki kandi hari byinshi bagifite bakibonamo zaba izi telefoni n'ikoranabuhanga turimo ntabwo uzi ikizirimo imbere zaba indangamuntu byayo ibindi byose dukoresha by'ikoranabuhanga dutegesha imodoka yego ntabwo bavuga yuko abantu ikimenyetso cy'inyamaswa gishingiye hano urakoze cyane umudivantiste w'umunsi wa karindwi nawe aragira ati ibyo byose bavuga ni ibinyoma ntabwo ikimenyetso cy'inyamaswa gishingiye mu rushinge duterwa rwo kwikingira covid evangeliste Josiane wowe uri mu bantu Imana yigeze guha ubuhanuzi ku isi yose utuvideo twaracicikanye kuri za ku mbuga nkoranyambaga bati umuhanuzi kazi wo mu Rwanda witwa Josiane Imana yamubwiye ko abantu isi yose basenga amasengesho y'iminsi ibiri biriya bintu marayika mwahuriye hehe kugira ngo yagusanze uryamye yagusanze wicaye waragendaga
kugira ngo agutume ku isi yose. Ese ubutumwa yakubwiye ku bantu no gusenga waba yagaragarutse akubwira ngo abantu barasenze ibyaha byabo birababariwe. Yee murakoze cyane. Imana ibaho umugisha. Uragira uti yagusanze uryamye marayika kugira ngo agutume cyangwa yagusanze ugenda mu muhanda. Yego. Nari ndyamye. Hari saa 9. Zirenzeho nk'iminota 5. Yego. Marayika arankomanga koko. Sinenda kubusubiramo ijana ku ijana nk'uko nabuvuze ariko arankangura. Akinkangura rero numva ijwi ry'Imana rivugana nanjye. Imana irambwira ngo ihute muri aya matariki atangiye y'umwaka. Ubwira abantu bose ku isi yose ariko intuma mu migabane itatu nk'uko nabivuze nimba mubyibuke. Yarambwiye ngo mbivuge ku isi mbibwira abantu abashoboye kumva urwo rurimi ariko nkiri aho ngaho icyo nzi cyo nuko numvise abandi bantu cyangwa se hari abandi bantu mu bindi bihugu abasha kuvuga igifaransa icyongereza bage nabo bahishurirwa ubuhanuzi nk'ubwo nari nahawe. Sinzi nimba wenda mwarajya mubikurikirana mu makomantere harimo abantu bo muri Amerika bajya babivuga ko byabayeho ubuhanuzi bwagiye buhura. Byumvikane nimba Imana ihagurukije umunyarwanda ishobora guhagurutsa umunyamerika n'umuntu wo mu Faransa ahantu hose ku buryo urwo rurimi abantu babasha kurwumva. Icyo gihe rero nibwo Imana ambwiye ngo bwira abantu basenga amasengesho y'iminsi ibiri. Umunsi wa mbere basenge amasengesho yo kwezwa. Impamvu ya ayo masengesho yagombaga gusengwa. Yego. Impamvu ayo masengesho yagombaga gusengwa. Imana yambwiye ngo kubera ko abantu bizirinze mu byaha cyane babitindamo bituma ikimenyetso cy'amaraso ya Yesu kibakurwaho kubwira ibyaha byinshi batinzemo. Genda ubabwire bongere basenga amasengesho yo kwihana ariyo yo kwezwa bongere bashyirwaho ikimenyetso. Nibwo Imana yampari amagambo hamwe avuga ngo marayika murimbuzi. Icyo gihe Imana nimara gushyira ikimenyetso abantu bazamara gushyirwaho ikimenyetso. Hari igihe kizagera marayika murimbuzi akazatsemba abantu bose badafite ikimenyetso. Sinzi ngo ni kwa kangahe cyangwa kwa kangahe ariko Imana yambwiye ngo bwira abantu bezwe basenga amasengesho bashyirweho ikimenyetso kuko amaraso ya Yesu igihe cyose umuntu yigaraguye mu byaha ibi gihe akabitinda amaraso ya Yesu amukurwaho ntabwo aba akiri kumwe nawe ikimenyetso kiba cyarangije kumuvaho cy'amaraso. Imana rero ntegeka kubwira abantu gutyo kugira ngo babohorwe Imana yongere ibagirire neza. Hanyuma uragira uti igisubizo cyatwara twarababariye aha umva ubwa kabiri tumaze gusenga yego ya masengesho Imana yagutegetse ko dusenga isi yose. Yego. Ese Imana yaba yaragarutse ikagusanga ikakubwira ko twababariye ibyaha cyangwa Imana iguha umugisha. Mbajije ikibazo cyiza ariko nyine hari ubutumwa natanze bwa kabiri. Yego. Ku itariki zigera nko kurenye z'ukwa mbere cyangwa eshanu hagati aho Imana koko yaransanze nanone bwa kabiri. Nibwo butumwa bwa kabiri nashyizeho kuri channel. Nyuma yuko kuko ndabizi ko ku matariki ya mbere abantu barasenze. Hari abantu benshi basenze bajye bampamagara. Hari nabo twayakoranye narayarangije tukaguma tukayakorana. Imana inyereka ikintu bita mahema. Kuko Bibiliya iravuga ngo nimwumva mukumvira muzarya ibyiza byo mu gihugu ariko nimwanga mukagoma inkota y'Uwiteka izabarya. Uko rero niko byagenze Imana irambwira ngo ubu hari abantu bamaze gufata imyanzuro yo guhindukirira Uwiteka. Sinaba ndi kuri kamera ngo mbavuge amazina ariko n'ukuri nabonye ikimenyetso cy'Imana cy'uko abantu benshi bikubise imbere y'Imana barihana. Abantu benshi bari baraguye bakihana bakampamagara. Icyo gihe nasabye uruhushya umugabo amezi abiri yose nayamaze nkora akazi ko gusengera abantu bihana ibyaha. Nkavuga ati simwasanze abayobozi abapasiteri abashumba bakabatu avuga ati nta ibintu twakoze. Wasabye uruhushya umugabo cyane kubera waragaga mu cyumba cyawe wenyine se kugira ngo uruhushya namusabye. Abantu bankurikirane namwe mu nyumve urabona abadamu tuba dufite inshingano nyinshi z'urugo. Yego. Noneho naheraga mu gitondo telefone zimpamagara umbwira ati ndashaka umuntu niyaza ari avuga ati mbabarira unsengere ndumva ibyaha nakoze sinabona naho mbibabarira. Basi nature kubwira uwo muntu ngo hoya n'urubanza kandi Imana yari yambwiye ngo abantu nkeneye ko bakira. Ni ukuvuga ngo umugabo amushyize mu gihano cy'igifungo cy'amezi abiri. Ntabwo ari igifungo. Igihano ni uruhushya biratandukanye. Ni uruhushya. Namusabye uruhushya ndamubwira nti. Ariko ibyo mvuga mwabyumvise. Ikintu bita mu cyumba amezi abiri yose umugabo. Oya, aho twari turi kumwe kuko ntabwo nari ndi kwiyiriza ubusa. Kuri sisiteme nta kibazo. Twari turi kumwe. Aho twari turi kumwe. Nari kubiye ibyo gusenga. Urabona hari ikintu bibiri bivuga.
ariko no Pawulo yabivuzeho aravuga ngo umugabo n'umugore bajye bumvikana mu bihe byo gusenga kugira ngo batabasha kugomera umwami wacu hanyuma rero aho jewe kandi yaravuze ngo kugira ngo ngo umwe adateze undi iruba ry'ubusambane kugira ngo umwe tekanike idapfa akajya kushakira ahandi cyane rwose jewe rero ntago nari ndi muri ibyo bihe nari ndi mu bihe byo gufasha abantu intama zazimiye kugira ngo tumanywa hanyuma nanjye nkakomeza akazi kanjye Imana rero ibaho umugisha muri ubwo buryo rero nabonye ibimenyetso byinshi by'uko abantu bamaze kumbesaba intama zari zarazimiye zagarutse ku Uwiteka yego mu byukuri muri iyo minsi nibwo Imana yantumira ngo ngende ubwire abo bantu ko manuye amahema menshi icyo kibwiriza ndumva kiriho nubwo butumwa bwa kabiri nagishyizeho hari amahema Imana yamanuye nubi iki yamanura ku bantu ikirindiriye kuko nkuko ijambo ry'Imana rivuga duhora dusenga turacyasenga turakiyana ibyaha turacyakeneye amaraso ya Yesu nubundi rero n'ubu ngubu ku bantu bakize imbere y'Imana Imana iracyakomeje kumanura amahema yego kuko bakiri muri ubwo bwihisho ikimenyetso cy'amaraso ya Yesu kibariho inkota y'Uwiteka nta kintu yagira ite yabatwara murakoze Imana ibaho umugisha Evanesse Josiane nk'umuhanuzi kazi wowe ikimenyetso cy'inyamaswa nta kimana kikubwiyeho ku rukingo rwa coronavirus murakoze cyane uru rukingo Imana yarumbwiyeho inuma no guhumuriza abanyarwanda n'ababasha kunyumva muri rusange kuko harimo haracicikana ubuhanuzi bwinshi kandi bunyura no mu bantu twemera nimvuga ngo twemera nk'ubu ngubu hari umuntu ubuzinguye umuntu koko Imana iramuvugisha yego noneho duhura n'ikibazo cy'uko abo bantu Imana iri inyuramo tuzi barimo baraduhanurira kuri urukingo rurimo ikimenyetso cy'inyamaswa ngira ikibazo rero nanjye nagize ikibazo fata umwanzuro wo gusenga mbaza Imana ntese Imana ibi koko birabaye tukiri mu isi ku ijambo ryawe nonese ugiye kwivuguruza mu ijambo hagiye kwandikwa irindi mbaza Imana nibwo rero Imana yamwe ngo genda umbwirira abantu ngo batinye icyaha uru rukingo nta kibi kirurimo yego bizere Kristo nk'umunyembaraga uru rukingo nta nyamaswa irimo nta antikristo irimo kuko antikristo ntago azahabwa uburenganzira bwo gukora ku mugaragaro umugeni wa Kristo akiri mu isi keretse igitorero ry'Imana ryamaze gutaha nibwo antikristo azerura agakora Imana ibaho umugisha uyu munsi turi bwandike ku kiganiro ngo wa mudani Imana ivugisha yongeye kumuha ubundi butumwa aha Bishop Emmanuel Butaganda nigeze tweze gukorana ikiganiro igihe kimwe uragira uti ndi bishop ufite aba pastor 11 ubwo ufite amatoro 11 11 abantu benshi njya numva wagira ikibazo ngo abantu bita amazina ngo nitwa bishop nitwa reverend nitwa apostle uyu munsi wa none aba pastor 11 bakwita bishop bose baba bafite insengero bayobora ya urakoze kumbaza icyo kibazo ko nkubajije ibyo ntabajije abandi ya urakoze pastor Claude kumbaza icyo kibazo kuko abantu benshi bakunda kubyibaza ya muzi yuko twagize ikibazo cy'isengero zitameze neza zidafite amasuku hanyuma muri izo sengero zitari zifite amasuku nanjye urwanjye rwagize icyo kibazo ntiwari wujuje ibisabwa ntabwo nari nujuje ibisabwa 11 zose ntabwo zari zujuje ibisabwa ntabwo nari ntiyubaka nyine nyitunganya tujye tunganya cyangwa hamwe warakodeshaga iwawe nyirize naho warukuriye niho ari wiyubakiye bo hamwe narakodeshaga nari maze twe tumaze kugura ikibanza cy'itorero tumaze no gutunganya mbese aho tuzashyira siege turimo kuyitunganya hanyuma izindi twarakodeshaga ubwo rero haje icyo kibazo yuko tugomba gutunganya isengero zikamera neza nanjye urwanyi rwagize icyo kibazo bari rurafunga ariko haracyari ibyiringiro haracyari ibyiringiro urakoze cyane ko tuzongera none tugafungura tubikora ya Bishop Emmanuel ndashaka kukubaza ikindi kibazo ntabajije kandi uyu munsi wa none usanga abantu bose umwe nitwa pastoro undi ndi pasteri undi ni umuhanuzi ndi umuhanuzi wajya kureba ahantu abarizwa ntagira umubyeyi w'umwuka ntagira urusengero abarizwamo ugasanga ari umuhanuzi wo ku muhanda ari wa wundi ujya mu mashyamba akajya gupfundikira abantu kenshi
no muri commentary uzabibona nizigaruka mwese muzi itegereza iki kiganiro beshu gasanga ati abantu baratubwira ngo nabahanuzi nabahanuzi ariko ari sandres batagira dress bishop magure abantu nkabo wababwira iki eh abantu nkabo ngabo bo ya byose nta muntu ndumva nta muntu ba pastor nta muntu bamusengeye barahari ntago ngiye bazi barahari eh ntago bazi banahari banahari ubundi izinyito twitwa zanditse mu Efeso 11 eh ngo Imana habamwe kwa bashumba abandi abungeri abandi bavuga butumwa abandi ariko ni byiza ko umuntu agira inkomoko y'umuntu wamubyaye eh rero hari ho abantu ko ngisi nabazi ariko babaye bariho haba ari ikibazo ni byiza ruko abantu babafite bise ukubyara papa w'umwuka ugukurikirana ni byiza wagira ni ikibazo wa wanagenda kure akakugarura umurongo mwiza kuko turacyari mwisi turacyambuye umubiri kandi turacyakenewe kugira ngo tugire abantu badufasha mu gusenga urakoze cyane reka simuke nje kwa reverence w'umugaru force reverence w'umugaru force ujya kwitwa reverence washingiye kuki witwa revera uwakwimitse yashingiye kuki kugira ngo akwimike ku revera murakoze cyane Shomba Imani bahumugisha ngewe njya kwitwa Revera ashingiye ku ijambo ry'Imana rivuga ngo bamwe yabahaye kuba abungeri abandi baha kuba intumwa n'abahanuzi n'abavuga indimi n'abigisha rero kumuhamagaro nari mfite uyu Imana yankoreshaga kandi na nubu ikinkoresha byabaye ngombwa rero yuko ngira umubyeyi umubyeyi wakubyaye munda se wo mumuka umubyeyi wo mumuka namusabye kwa mbere umubyeyi anyemera ko mbere umubyeyi arangije apotere na apotere sina niba atari ibanga se wa mutubwiye na apotere David kubw'Imana kuko niwe wanyemereye kumbera umubyeyi iyo zina ryumvise ubwo ryitanwa na poso ubwo poso araza kutubwira kamuse aha komeza okay ubwo rero yambere umubyeyi abona yuko nkwiriye kuba umushumba revera okay nayo mpamvu rero yansutse kwa yo mavuta yo kuba umurevera umurevera reverend yakwimitse uri umupase yakwimitse uri umukristo mu rusengero rwe cyangwa se wari ufite inzozi zawe bwite akwimikira mu nzozi zawe ntabwo nari umukristo wambyaje ubutumwa bwiza kuko yenakira ubutumwa bwiza bica mu nzira ndende kubwo umuhamagaro nagiye nkorera ahantu henshi hatandukanye ku buryo anapotere Harerimana Joseph twakoranye nawe yambereye umuntu w'umumaro ku buzima bwanjye nubwo atari we wanyimitse ariko inama ze ndazizi buriya ntawe ugira umubyeyi umwe dufite ababyeyi batandukanye mu bihugu bitandukanye rero yanyimitse Apotre David yanyimitse ku bw'inzozi nari mfite ntawe ugira umubyeyi umwe ahubwo niwe waba ugiye kuba yasandi isandira rwose ikabura na kimwe oya na muntu ugira umubyeyi ubumwe ubabyaye umwana yagiye hariya agahura n'umuntu mukuru amurusha inararibonye aramuhanura ntibivuze ko kuba amuhanuriye ataba umubyeyi kuko atamubyaye rero nange icyo nashaka kuvuga nuko nahura na Potere Liliane nawe yambera umubyeyi nahura na Potere Joseph nawe yambera umubyeyi n'undi mwa Potere bitewe na experience afite tinararibonye afite muri uyu murimo. Force uvuze ko uyu yaba umubyeyi uriya yaba umubyeyi uriya yaba umubyeyi ninde mu buzima bwawe wumva uti uyu ni umubyeyi wanjye ngize ikibazo ngize ingorane nkeneye ubujyanama uyu niwe ngomba gushyira ubujyanama bwanjye nita umubyeyi nkuko nari muri abo bose uvuze nkuko nari nkubwiye ngo nta muntu ugira nta muntu ugira umubyeyi umwe kuko abantu bose bakuruta bakurusha inararibonye baba ababyeyi bawe bitewe n'inama bakugira ariko noneho haba hariho umuntu uriwe mu nshingano ze ushobora kubwira byose papa w'umuntu ugomba
kumugira baba ni nabo baba babyeyi nabo bakugira inama ariko papa w'umwuka niwe wabwira ibyawe byose na Apotre David rero okay eh aho niho nashakaga ariko ntabwo nsubijwe neza reka ndi kwa Apostle Lilian Apostle Lilian ndabizi neza gushika Apostle mbere ya Apostle hari ibindi wabanje kwitwa uyu munsi kugira urumaze kuba umubyeyi Apostle no umubyeyi kugira ngo wimike umuntu kugira ngo mu muhamagaro w'umuntu umusuke hamavuta abe pastor ushingira kuki kugira ngo umusuke hamavuta umwimike urakoze cyane ndi Apostle nkuko bivuga inabanje kwimbikwa kuba mwarimu muri nditorero ndivamo mba pastori yego inahere no mu budiya koni none ndangishe mba pastori banyimekira kuba pastor usanzwe yego nyuma banyimeka kuba revera pastor yego none nyuma banyimeka kuba bishop yego nyuma banyimeka kuba apostle bivuga ngo rero umuntu ashobora kuza nkuko umukozi mara visa fonsa kaza ati narinje kugira ngo unyimike chobora kumwimika naramurezi mu rusengero rwanje nyuhura mbere y'umushombo yego chobora no kumwimika naramurezi yego hari gihe ashaka kubigirwa n'Imana ko ari nje ugomba kumwimika cyangwa se akizerera mu mavuta yanjye akavuga ati ngiye kwimikwa kuba pastori cyangwa ngiye kwimikwa kuba revera cyangwa kuba bishop ariko ndashaka ka Apostle Lilian ari unyimika kuri uyu mwanya runaka wa muntu araza akabinsaba yamara kubinsaba narangiza nkamutoza kuko ntaga binsaba uyu munsi ngo mwimikeje yego ndamutoza nkamubwira icyo bisaba nkabanza no kureba reva ariho ye wa muremo ngiye kumwimikira yego nkamuhi inama bitewe nuko nabonye revo ariho ntaga ari upfa kubona umuntu agenaga arashaka kugira ngo nyimika ngo mwimike oya umubaza aho yabatirijwe ukamubaza ibyangombwa ukamubaza umurimo w'Imana kubona naho ukorera kugira ngo umenyere ko nzi neza neza ariho ahavuye n'ahageze wasanga kiri mu nzira ndende ukamwigisha ukamwigisha bijya bibaho hari abo twigisha tukabakomezanya tukabare tukabageza ku rugero rwiza ukabona kumwimika nicyo ngicyo umuntu areba arebaho ukabona kwimika wa muntu warangiza kandi kintu cyongeye ukareba niki ukareba n'ubuhamya bwiwe ukareba ubuhamya cyatse kuvuga n'ubuhe e ntago waza uri umusore utagira utagize ushaka utubatse utubatse uri umusore ngo umbwire ngo ningusengera ku matitira amwe namwe harayo nakwimika hari nakwimika aha urakoze cyane Apostle imbere yawe nakoze divorce yego no rugero narayikoze igihe reka bivuge gutyo yego kabiri confirm ndaje ngusabye ngo unyimike icyo gihe uzambaza umugore mbanze shake cyangwa se uzanyimika ariko ubundi rero hari kintu nibagiye no kukubwira yego ntabwo nakwimika ntabwo ubaza intama ugiye gushumbiza rizo aha aho niho nashaka gatoro aho niho nashaka gafasa ugomba kufita itorero kuko udafite itorero ntabwo nakwimika uri umuntu ugenda ugunga mu muhanda very good baba ndi bamunga mwishyamba gundo umushumba atagira inama atagira urusenge atagira urusi ahana barizwa mu rusengero yego niba amaze kumbira ko ufite urusengero ibyo bya divorce nindi nzira nindi nzira ariko ndashaka kubaza ufite itorero icyo nicyo nashaka nicyo washakaga nashaka kumenya niba wapfa kwimika umuntu wari we wese uje oya ntagara umuntu wari we wese ahabariza agomba kuba afite address kubera yuko impamvu mbibaza Apostle mu bintu biteje akaga umurimo w'Imana muri iki gihugu cy'u Rwanda nibyo ngibyo birimo ugasa nibyo bibi bavuga ngo umukobwa bumwe agatukisha bose yego ugasanga umuntu uyu munsi wa none wari umukristo mu rusengero iwawe ejo agiranye ikibazo umuririmbyi mu rusengero agiranye ikibazo na perezida wa korali kubera ko atubahiriza amahame ya korali noneho kubera ko yari afite abantu bamwizeramo niba rimwe yarigeze guhagarara akabango bana bajye muvuga ko babwira abantu bagahita bamukurikira bamara kumukurikira agahita ashaka umuntu nka Bishop Mabure ati Bishop Mabure mfite urusengero mfite icyuma natangiye icyuma ngo ninyimike wabyumvise Bishop Mabure urumva ikintu giteje kandi umurimo w'Imana mu Rwanda noneho ibyo ugasanga biravuga muri yudi cye cyane mu rwa kane ngo hari bamwe baje basesera baje basesera hari abacengezi mu murimo w'Imana rero abacengezi mu murimo w'Imana ugasanga nibo
bat urabana nkuru urabana nk'urusengero rwo kwa Apostle Liliane ukora ungana ugasanga umucengezo mu murimo w'Imana atumye urusengero rugira ikibazo kandi mu byukuri bitabigize ni corona bazaga niba ushobora kwimika umuntu udafite adresse udafite church mu buryo bugaragara ariko nuka w'Imana abanye nawe reka nkubwira kantu pastor nigize kujya gusengera ahantu mu butayu yego nagenze imisozi rwose na simodoka toterera imisozi ahantu kuri cyane yego tugeze yo harantu mukanunga ku musozi umusozi wuteriraga amasaha 3 tugeze mukanunga ku musozi noneho twasanga abandi bantu baje gusenga yego benshi pe batandukanye batandukanye amagurupe ngiye kubona bona umukozi w'Imana umwe arasimbutse arafasha undi aramubwira ati Imana iramwe ngira irakwimitse ari kwakubwira niwe ntago ari ngiye niwe gurupe yo hirye ati Imana iravuze ngira kwimitse murambika ibiganza byombi abayimikiwaho ati Imana iramwe ngiye kugiza umushumba ikugize revera pastori ikugize pastori mukuru w'itorero yego unda itajya mu mwuka nawe ari ibintu birakomera ndahaguruka ndareba nk'umushumba yego uka hose ngiye baragiye kwiga arangije aramusengera n'abantu baraguka mu bwiganze abenshi rero umushumba niyo nibyo bintu bagenderaho ngibara bimugirikanyarira ngibara bimbwiye kizabonwa kuko muhaye inkoni y'umushumba yagera mu rusengero aho yasengeraga muri korali yasubiramo umushumba ntiyongere kuvuga agahita bamurebure cyane umu preza kwa ntiyongere kuvuga yes akajya atwara amakaramu ku mufuka gato kwari bitabo byinshi cyane imana yanyine ikikanyarira niba yayowe na pasteur biri hasi udafite titre ya revera cyangwa udafite bishop agahita batinda no mushumba uriya ndanamuruta kuko imana yanyine ikikanyarira kuko njye nimitswe n'imana nimitswe njye n'imana ureka wimitswe nayo hantu ndiye wo hepfo ariya bivuga ngo rero abantu benshi bari mu yuwe bumeze gutyo ari kintu wababwira pasteur aposto tukira aho ngaho uyu munsi ubukwe buraba umuntu yamaze kwambara umwambaro w'igipastor yego umuntu akagira gutya ati ndashaka yuko uzasezeranya yego kandi muri uko gusezerana uwo musezeranyije ntagira certificate ya RGB atawe icyo ibyo ndibona bariza kandi abantu benshi babafite ibibazo nk'ibyo ntabwo uwo muntu afite adresse muri RGB ikigo cy'igihugu gishinzwe imiyoborere myiza ntabwo umuntu ari registered mu karere runaka agaragaza ati narindi registered mu karere mu byangombwa byo mu buryo bw'urusengero uwo muntu yarangiza akajya mu murenge yava mu murenge agahita yirukanka wa mupasera kamwimika wa mupasera akamusezeranya eske abantu nkabo basezerana muri ubwo buryo ntego haramutse habaye ikibazo hakaba ingaruka zivuga ngo turasaba buri muntu wese wasezeranye kutuze na certificate y'umupasteur wamusezeranye cyangwa usengera wasezeranye abo bantu nkabo bakora ibintu nk'ibyo ntangaruka ngo zazabagarukaho urakoze cyane mushumba reka nkubwire ikintu kimwe kimeze gutya so mubura warahita gisubiza yego urabona uri umukobwa n'umusore mwateguye ubukwe yego mumaze gutegura ubukwe mubuza hano musezeranira yego kuko mutagira agenda aho musengera cyangwa se sinzi uko byabagendekeye yego uragiye umuntu mwahuriye mu butayu kubera ko wumvise Imana yamwimikiye mu butayu uramubwiye uti ngwino dukodeshe twakodeshe sara hano runaka yego ngwino dusezeranye turaguha amafaranga 30-50 ntago nyazi warangiza akaza akabasezeranya ntuzi ubushumba bwe ntuzi imikwa rye ntuzi ahayobora ntuzi niba ari n'umushumba koko waraya ukanyocera mu rugo ngo nawe warasezeranye nta masezerano ufite niwigize usezerana ahubwo warikingiye uti kubera iki pasteur yego wa muntu ntiyigize yimikwa wa muntu ntarusengeragira wa muntu ntatoreragira pasteur biba byiza cyane gusezeranya kuhimbirwa Imana yego mu rusengero ukajya hano mu rusengero ugasezeranya mu rusengero nubwo wa mu pasteur we ni rusengero rwa barukinze nko umukozi Imana Imabure yatubwiye ati nafite urusengero mu Imabure yaza kakwegera n'urugero yakaza kanyegera akambwa ati mfite umugeni umwe cyangwa babiri nta muhuru inzasezeranya nta muhuru rusengero agasezeranya abana b'Imana mu rusengero ku ruhimbi imihango yose gakoreka kandi ibintu kagenda neza akabazo kakira isengero turazitanga rwose tugasaba abashumba Bishop Imabure aramutse adafite ibyangombwa bya RGB akaba afite akaba yari muri process yo gushaka ibyangombwa umuyaga wahushye winjiye mu bintu by'amatorero kugenzura amatora atujuje ibisabwa mabura akaba atari bwuzuze ibyangombwa atari bwabigire uyu mukobwa n'uyu musore babagenda bakaba bakeneye certificate naza akamusezeranyiriza hano ubwo icyo gihe azahabwa certificate y'umusozi w'ibyiringiro cyangwa se azahabwa Pentecoste rehoboti yo kwa mabura itagira ibyangombwa n'urugero ariko ntanze urugero rehoboti yo itagira ibyangombwa naho naho icyangombwa na certificate babagenda abatuburiye
azaba tubure kuba kazaba bahaye certificate itanditse itari registered muri RGB n'icyangwa mu buyobozi yego azaba batubure kuko azaba bahaye byangombwa bitagira aho bibarizwa ahubwo ni byiza kazangenderera nyanye wa muhaye urusengero yego narangiza nkaza kumuha certificate nzima ifite ibyangombwa ku buryo babageni bacu bagiranye nibazo mu rukiko bakampamagara najya n'ibintu bizima bifite ahantu byanditse eh naho ubundi guhabwa certificate umuntu afite ibyangombwa by'urusengero utemeye na karere utemeye n'ubuyobozi RGB ngabazwi bose urimo gukora ibintu byose nko kwishyingira nago ibyo byemewe ngo ngiye ngo nari mfite urusengero ngo irunaka ngo nari iki n'iki kiniki ugahita ujya akajya kugusezeranya nari umugabo niye habye intebe nari umugabo nago ihabye intebe bo pastor so mugabo force ndumva ibyo najyaga kubaza twihuta mu kiganiro twegereje umusozo apostoli Liliane yagisubije muhanuzi kazi uri muhanuzi kazi kwa hano isi yose turabibona uyu munsi wa none usanga abantu bari mu ishyamba bati jyewe imana yaranyimitse ugasanga no kubaha abashumba babo mu nsengero ntibakibubaha ukuri pe ugasanga babaye hari ibintu bajye bavuga ngo ni impungo zo mu ishyamba umuntu atagira habarizwa kandi bibiri yavuga ngo umuririmbyi yaravuze ngo buri muntu wese mu itorero abwejejwe muri cyo abantu nkabo urababwira iki nk'umuntu nk'umukozi w'Imana wo muri ADPR ariko ntabwo ushaka kuvuga ko uri umukozi w'Imana wo muri ADPR kandi uri umuntu Imana ikoresha abantu nkabo urababwira iki yego mu byukuri abantu biyimitse batimitswe n'Imana ibintu byose uri kuzana birasa n'ubundi n'ubuhanuzi Imana yagiye inyuzamo mu gihe cyashize ndibuka ko hari ubutumwa Imana yambwiye ko hari abantu biyimitse abandi bakiyamamaza aho kugira ngo bamamaze Kristo ni nk'ibyo rero urumva niba umuntu agiriwe ubuntu n'Imana yego bari abantu bari bafite umwuka wera mbere bafite n'impano z'Imana ariko kubera umwuka w'ubwibone ubatera gusuzugura abayobozi kandi iyo wasuzuguye umuyobozi ukuyobora yabo witorero yabo wa leta wo hanze waciye ukubiri n'amahame y'umwuka w'Imana kuko ijambo ry'Imana ridutegeka kubaha abantu batuyobora uko bari kose nuko ijambo ry'Imana ribivuga abo bantu rero jya w'ikintu nababwira ari ababa birirwa mu butayu badafite adresse bagomba gushaka adresse bagashaka adresse kuko Imana yarazitanze amatorero ni menshi ahantu wabona ushinga ibirenge maze ukavuga Imana neza kandi ugakorera Imana mu buryo butunganye nta kwirirwa uzerera mu ishyamba mu bihuru ngungo ni ngo kuko hariya niho harimo harava amavangirwa menshi ntabwo natinya kubivuga kuko ngiye Imana yangira icyizere nange impano y'ubuhanuzi ariko niho hari kuva amavangirwa menshi kuko urumva nimba njye nagiranye ikibazo wenda na komite ya korali ndajya mu ishyamba kuko mfite abandi turi buhurireho duhuje imyizerere nabo bigometse ku buyobozi nitumara guhurirayo wa wundi navangirwa mbwire ati ndakwimitse Imana irakwimitse ati nkugiza potre runaka nindangiza nzagatuza nakareze nti jyewe potre ni gute mwari muciriritse kuri ya yanamvuga ntangire njye hejuru kumwubaha bibe birarangiye icyo gihe mbanyuranyije n'amabwiriza y'ijambo ry'Imana ikindi nkubaza rero nigira kuri Bishop Imabure benshi usanga bagira ibyumba by'amasengesho usibye ko ibyumba bitanemewe muri iyi minsi ugasanga abantu bakoze akagurupe bagiye ahantu mu rugo rw'umuntu bati rura rusengero rusengeramo uriya mushumba Imana ntimwemera uri Imana yamuciye ku ngoma ntabwo yemewe ariko ndagira ngo abashumba murega bati Imana yamuciye ku ngoma rura rusengero ntabwo rwemewe abantu nkabo urababwira iki kabiri nanone ugasanga umuhanuzi kazi w'umugore atumva nkubwire uriya mugabo ntabwo ari uwawe Imana igiye kuguha undi mugabo uriya mugabo si uwawe Imana igiye kuguha undi mugore uriya mugore si uwawe kandi bibiliya tubwira ngo Imana ni urukundo guhanura bizarangira kubwiriza bizarangira kuririmba bizahagarara ariko ijambo ry'Imana n'urukundo rwayo bizagumaho hagati mu bintu bibiri urukundo n'ubuhanuzi dushyira imbere urukundo wakoze cyane urukundo nirwo ruri imbere kuko Imana yacu ni urukundo ubwo turukize inyuma twaba dutakaje Imana kandi Imana yacu ni igomba kubinda ahunganiye ahari urukundo n'Imana ni Imana so urakoze cyane akunza bari mu isi cyane hanyuma
warumvuze ikindi kintu kibyumba kibyumba uvugamo abantu bitora bagahanura bati rurarusengera umushumba Imana yaramuciye ku ngoma Imana yamuciye yaravanye uburyo ntabwo turi umukozi w'Imana ndangira ngo mbohereze ni muri Samweli kumugabo bita Dawidi n'umugabo bita Sauli nta muntu numwe ufite ubwira ubwo gufata umuntu w'Imana ngamukuyeho ngo yaraciwe uretse Imana yo mwijuru yimitse uwo muntu kuko yibi bifitiye ubushobozi birashoboka koko kuwa muntu yacibwa n'Imana ariko mu gihe Imana ikimwemereye gukora itarabishyira ku karubanda ngo hagaragara igituma uwo muntu koko bigaragara ko yaciwe urinde wowe wo kumutunga urutoki urakoze cyane aho ndanyuzwe Bernard ntiwigunge hano turi mu ntuzi wabonye ko wahuye n'abakozi b'Imana bajya mwuka gusa Bernard umwuka abantu bagira bati mu Adventiste ntabwo bakunda umwuka umwuka kujya mu ndimi ese wowe wemera indimi kwemera umwuka ariko indimi ntabwo vuga cyane ko kamwe intuzi iri hano nabaje nti usanga abantu benshi bavuga bati Adventiste ntabwo bemera indimi z'umwuka wera kandi dusomye mu byakozwe n'umwa ibice bibiri tugakomeza gatatu dusanga umunsi wa Pentecoste umwuka wera yaramanukiye abantu bajya mu ndimi zitandukanye niba uvuga ikinyarwanda akavuga icyongereza akavuga iki kandi bose bakabyumva kimwe zamurijwe bagiye kuvuga indimi umuntu akavuga mu Ruganda kuko abantu bari bateraniye Yerusalemu ari amoko menshi yego umuntu akajya yumva ururimi rw'iwabo kavuki none impamvu twebwe tutemera indimi ni uko ururimi ruvuga bavuga kenshi ruba rutamenyekanye ngo niba umuntu w'umuganda ari aho ahita rwumva niba umuntu w'umutanzaniya ari aho yumva urunyoro yumva uruti n'umunyakenya ari aho arwumva ni uko rero nicyo gituma tutabyemeza Apostle Yohana subiza icyo kibazo umukozi w'Imana ntabwo turi buze kubyumva kimwe ariko munyemera amasaha y'ikiganiro ngiye gusoza yamaze kuvuga ijambo rigisubiza rivuga ko ari ururimi rutamenyekana ari ururimi so birangiye ari ururimi rutamenyekana iby'Imana ntibimenywa n'uwo ari we wese kandi kisobanuzwa n'umwuka bigenzwa n'umubiri abadivantiste no bari mu bantu benshi mpanurira ndabahanurira hano harimo n'abahanuzi genzi ndakorora ndabahanurira ndabasengera benshi cyane harimo kuvuga amazina umwuka w'Imana barawemera imana y'umugisha amen kiri nakongera kuri apostle byavuze biraba ngo yowe yaranditse ngo mu misi yanyu nzasuka umwuka wanjye ku bantu bose ku bantu bose mu minsi yanyu rero turi mu minsi yanyu umwuka rero aracyakora umwuka nigeze hagati musobanurire ikintu yahakanye yahakanye ko indi mishya kazemera yemera umwuka ariko jya ahantu nanjye ntemeranya nawe umwuka wera dusomye hariya mu byakozwe n'intumwa bitubwira ko umwuka wera aha buri muntu wese kuvuga indi mishya niba wemera umwuka wera ntiwemera iby'umwuka wera akora ntabwo njye twakora ikindi gusa nanone icyo Bernard yavuze Pawulo yaravuze mu ntuze 13 Bakorinto ba mbere 13 yaravuze ngo niyo navuga indimi z'abantu n'iz'abamarayika singira urukundo ntacyo byabibaze ariko hari naho yavuzemo ngira ngo ni muri 12 hari aho yavuze ngo umuntu navuga ururimi rutamenyekana niwe uba wibwira nicyo yashatse kuvuga rero Bernard twebwe twemera umwuka wera n'indimi ahubwo w'Imana ikoresheje mu rurimi ahita asobanura ikimana isobanura munyemere rero mbashimire muri iki kiganiro ari kibazo nagiye kubabaza ariko reka nkireke nzagikora ubutaha icyo ni nagiye kubabaza ikiganiro cyitwa ituro mwemera ituro abantu benshi bazi ituro icyo ni kintu bakunzi mwari mutwitegereje mwese reka tubashimire ibyo ni ibiganiro abantu bagiye batubaza bati muzatubarize ibintu nibi ndibwira yuko aho ari ufite amatsiko rero abashije gusubizwa ariko ndasaba ngo muri iki kiganiro mushyireho ngo wa mugore wa muvuga butumwa w'umudamu Imana yakoresheje agahanura isi yose tumuhuje na poso mukabadege Liliane Imana ibambere umugisha aposo wadusengera mureba kuri Foundation TV
kandi telefone yanjye ni agasaraba 150 0 150 78 yego 5594 Yesu aho mugisha rika dusenge mana urakomeye kandi urashoboye izina ryawe nirihimbazwe yego senze mvuga ngo shimira kubwo ubuntu bwawe n'imbaraga haleluya Yesu twajemo no kugira ngo buri wese amenye ukuri turagushimye wanje Kristo ndagushimye mwiza Kristo mweke iki kiganiro kibi cyo kuguhesha icyubahiro kana twese twicaye Jambo ryawe nirigenda rimenyekane mu bantu bawe kandi rihindure benshi kugukiranuka Haleluya gukora kiza abarwayi urengera abasha n'abaremereye muri byose Imana mu izina rya Yesu Amen So turashoje urakoze apostle reka dusabe bere naratanga telefone yiwe Ejo umuntu ashobora kuzamukina akagira ibyo mubaza zamujwe cyane ariko 250 Prince 250 Karindwi umunani 25 96 189 iyo ni ya evangeliste Ngirishuti Bernard guturuka mu itoro ry'abadivantiste Reverend Somunga Rufos ni Prince 250 yego karindwi umunani 30 28 627 yego nasubiramo Prince 250 karindwi umunani 30 28 627 muhabwe umugisha no Apostle Lia Prince 250 karindwi umunani 8 yego 30 55 94 Bishop Mabure Bishop Mabure mutaganda kamyesiko guteranya 250 karindwi 88 66 4 33 8 Imana ibahe umugisha Evangeliste Josiane Hey murakoze Evangeliste Josiane agasaraba 25 0 karindwi 8 75 13 2 Yego Evangeliste Josiane Nimero yanjye ni agasaraba 25 0 karindwi 8 irindwi 5 13 217 Imana y'amahoro ibahe umugisha. Amen. Shuti bakunzi bakundwa b'umusaraba mukunda umusaraba wa Kristo Yesu twari turi mu biganiro mpaka bitandukanye kubyo abantu bibaza hanza iby'urukingo rwa COVID no kubyo ubuhanuzi uyu mama ya Imana yamuhaye guhanura isi yose nyuma tunibaza no kubya abantu bitwa abahanuzi bahanura abantu ngo babonye ibi kandi bitabayeho nyuma rero nibwo twifuje kuhuza aba bantu muri iki kiganiro ndagira ngo wowe witegereza iki kiganiro kora subscribe hanyuma ukoraho kukazogira hirya gatoya nurangiza wiyandikishe ugura abawiyandikishije hanyuma ikindi ukoresha ya kuri bagenzi bawe na urafatanyije natwe kubwiriza ubutumwa bwiza bw'ubwami no kwagura ibitekerezo by'ubwami bw'Imana. Iki kiganiro kiri kuri Kwizera Yesu TV hanyuma urabona na pinning hasi kiraza kuba kiri hasi kwa foundation ya Poso Mukabadege Liliani Imana ibahe umugisha. Telefone zanjye Prophet Reverend Niyonzima Claude Prince 250 karindwi 82 51 15 97 Prince 250 karindwi 88 51 15 97 Ciao nakagaruka ndibwira ka Apostle Liliane yamaze kudushyira imbere y'Imana Imana ibahe umugisha kora subscribe ukoresheya shalom